No kunyara nuko wikanira umeze nk'ufunze wabyumvishe? Umva ukuntu ndi kwikanira kugira ngo unyare. Ari gukubita nk'uri kwikanira umwana, ariko utikanira. Nunera umugabo wawe birakureba. Nimujya mujya kunera abagabo banyu, njye ntabwo ngo ujye kunera umugabo wawe, ndakubwiye ngo funga umwuka wo mu gihe w'imbere. Si ngombwa kujya kunera umugabo wawe, ntabyo nakubwiye, ntabwo ugeze ngutuma kujya kunya. Wimbeshyera, wimbeshyera, ugenda ubigerageze nijoro, maze ubundi wikanire utume unera. Ntabwo byo nagutumye, ndakubwiye ngo ufunga umwuka. Ari gukubita kwa kundi ngewe nk'ubu ndi kwikanira. Ntabwo ndi kwikanira mu kibuno, oya, ndi kwikanira hano imbere. Wa mugore we, nibyo ndi kukubwira, ndi kukubwira wa mukobwa, wa mugore we. Ntabwo nkubwiye ngo ikanire hariya. Niwinera birakureba, niwinera birakureba. Shamba naraka, ariko numva narakaye. Erega ibintu ni ibyanjye, ahubwo muzamene akazi ko kuri radiyo, muzamene akazi ko kuri radiyo.